cyambere cy'ibanze twashyize mu migabo n'imigambi yacu murazi ko hari abantu baba bafite igishoro kikiri hasi kitaragera nibura kuri miliyoni 5. Abo bantu twabatekerejeho kuko iyo ufashe amafaranga makeya wari uri gushora mu byo bacuruzaga barangiza bakanakwaka imisoro, gutera imbere birakugora. Abo bantu rero twarareje dusanga nituramuka tugeze mu nteko ishinga amategeko tuzashyira hamwe nabo tuzaba turi kumwe turebe ukuntu twakuraho uriya musoro bo kujya basora, bityo uzasora abe nibura arengeje ayo mafaranga. Ikindi murazi ko ibibanza byacu wubaka inzu ugashyira ikibanza imbere y'inzu yawe aho uzajya uhagarika imodoka, ariko bakaza bakagusoresha ugasanga usoreye imodoka iri mu kibanza cyawe muri parikingi wiyubakiye. Twarebye dusanga iyo misoro y'ibibanza, amazu ugasanga usorera ikibanza cy'inzu yawe, usorera akarima kawe. Ibyo ngibyo byose twabirebyeho nka Green Party dusanga icyaba cyiza ari uko imisoro yagira ahandi iva, umurimo wawe ukaba uwawe, leta nayo ifite imirima yayo. Iyo misoro y'imirima yacu y'ibibanza byacu tumaze kugera mu nteko ishinga amategeko twaganira n'abandi tuzaba turi kumwe tukaba twayikuraho. Dufite ikibazo cy'umuhanda uduhuza n'akarere ka Muhanga. Hano uyu nguyu umanuka gutya ugahinguka hariya mu karere ka Muhanga, murabona yuko ni umuhanda w'itaka, kandi hari n'ahandi nk'aka gahanda kanga karenga hirya kaduhuza n'abantu n'abashoramari n'iyindi mihanda myinshi. Murabona Gisovu tekereje kuri iyi mihanda, dusanga icyaba cyiza tugeze mu nteko ishinga amategeko twaganira n'abandi tukaba twareba uburyo iyi mihanda yubakwa. Ntihagomeze kubakwa imihanda y'iyo ngiyo mu mujyi gusa, kandi n'iwacu tuyikeneye, ndetse itumanaho na communication bikabasha gutera imbere. Ikindi, umuriro w'amashanyarazi ntabwo wageze hose nk'uko byakagombye. Ngira ngo murabizi neza abenshi wabagezeho, ariko hari abo utarageraho. Dufite n'ikibazo cy'amazi ahangaha, turabizi byose. Njyewe nk'umwana w'inaha ngira ngo abenshi bo baranzi, twagiye duhura baranzi. Ibibazo byacu ndabizi n'abandi barabizi. Nzagenda nicarane n'abandi tuvugane uburyo twakemura ibibazo biri hano iwacu, kuko mbizi nabibayemo, bindiho, nawe bikuriho nk'umuvandimwe wanjye, nk'umubyeyi wanjye. Icyo ngicyo rero nicyo nzagenda ngafatanya n'abandi tukabasha gukemura bya bibazo biri hano iwacu. Ngira ngo murazi ibibazo bivuka ku gutwara abantu n'ibintu, cyane cyane hariya mu mazi. Muzi ko dufite ikiyaga cya Kivu, umwihariko wacu ku ntara y'Iburengerazuba. Uyu munsi dufite ubwato butwara abagenzi bakura Gisenyi bubazana bukomeza Icyangugu, ariko dukeneye n'ayandi mato kuko ntabwo bumwe buhagije. Tuzagerageza rero twongere nibura bube 2 cyangwa 3 kugira ngo gutwara abantu n'ibintu bitworohere. Nta kindi rero tuzakora kugira ngo ibyo byose bigerweho, nuko nujya mu cyumba cy'itora uzareba ahantu hari inyoni ya kagoma. Yango abenshi murayireba, ahantu hari inyoni ya kagoma ugatera igikumwe hahandi habugenewe imbere ya kagoma. No kuvuga iyo nyoni twese turayireba, ni inyoni z'ubwenge cyane, inyoni inyaruka, inyoni ishishoza, kuko burya niyo ishaje ntipfa. Uzatora rero iyi ngiyi, uzatera imbere yayo, mwese murayireba, ngira ngo nabari barayireba. Uzaba utoye Green Party,
uzaba utoye jewe, uzaba utoye bariya bicaye hariya, uzaba udutoye twese, bityo igisubizo cyawe kibe kirabonetse. Green Party woye! Ku byerekeranye rero n'ibibazo tugiye twifitemo ari abanyeshuri, ku kibazo cy'abanyeshuri kugira ngo abana bige neza, tuzashyiraho uburyo umwana nibura saa yine abe yabona igikoma cyo kunywa, saa sita abone ifunguro ryo kurya, ifunguro ryuzuye. Ngira ngo murazi yuko ribaho ari bya biryo bisanzwe, hariho n'aka kaboga abanyarwanda tukunda kwita imboneka rimwe ndetse n'imbuto. Ibyo rero ntibyagerwaho mwarimu yabaye nabi, ntibyagerwaho mwarimu afata udufaranga tubiri akabura, ugasanga yaburaye cyangwa aje ku kazi atanyoye igikoma. Tuzavuganira abarimu umushahara wabo wongerwe, ureke gukomeza uri hasi, nibura wegere hejuru, mwarimu nawe abeho neza. Green Party woye! Akarere ka Karongi woye! Umurenge wa Rubengera woye! Abikibirizi woye! Rero gira ngo iyi nyoni mwayibonye, niyo waba utazi gusoma ntiwabura kureba ahashushanyije inyoni. Murararitswe, ndabizi neza yuko ntiwabura gushyigikira umwana wawe, ntiwabura gushyigikira mukuru wawe cyangwa murumuna wawe, ntiwabura gushyigikira musaza wawe, kuko iyo ageze aho bavugira arakuvugira. Gutuma Green Party ni nkaho ari wowe ubwawe wigiriyeyo, ni ukugenda mu gitondo nimugoroba tukakuzanira igisubizo, kuko byinshi twavuze umwaka ushize mu matora ya perezida, ibyinshi byarakozwe. Twasabye ubwato mu kiyaga cya Kivu, barabuduhaye, uyu munsi perezida wa repubulika yarabutwemereye, n'ibindi byagiye bigerwaho. Mbaye mbashimiye rero, ubwo gahunda ni ya yindi, ku itariki 3 uzinjire mu cyumba cy'itora utore Green Party, aho uzasanga hariho iyi shusho ya kagoma, utere igikumwe cyawe hahandi habugenewe, ibanga ribe ku mutima, uzahava umenye ko ijwi ryawe ryabaruwe. Murakoze. Nagira ngo babashusharugamba bacu baze bigira imbere. Aravuga mu Gikoreya, ariko byanga bikunda twese turabyumva, sibyo? Tugomba kumwereka ko ni wacu Rubengera, natwe mbese izo ndimi zo mu mahanga twakandagiyeyo. Akatukancuwa ngo muraho, atangira basuza ngo muraho, muraho namwe, muraho namwe hano, namwe b'inyuma muraho, ahantu hose yaturutse akagera ahangaha hano tubirizi, ababonye mwese uko mungana arabitegereza, mwese ahita yumva yabasoma. Amashyi menshi ku rukundo bafitiye, ariko yabitegereza arabareba, aribaza ngo niki cyabaye hano, hanyuma baramubwira ngo bamwongorera ngo hano habaye iki ni nk'igitangaza, abashyitsi beza kandi bahire. Amashyi menshi ku bashyitsi badusuye, kuki mutabaciye muri uwo muco wacu.
akwatira hakana ariko aragira ngo babwire ngo hano yabonyemo umugabo mw'imena nakandi wakwatira ufite umuco kandi w'umuyobozi mwiza wacu nakwakanya rwose ntabwo bibajije byinshi ngo nawe musobanutse cyane nayikwatirwa mufite aho biva nakwataka amasi menshi ku muyobozi w'umurenge wacu amasi menshi cyane ngeze mu Rwanda burya rero umuntu iyo yuzuye umwuka indimi ziraza ko n'ubwa mbere ageze mu Rwanda mwabyumvise mwese ko ikinyarwanda cyanjye ni mukeya mu kinyarwanda cyo ni gikenya murabona ko ndi umuzungu murabona ko ari umuzungu kandi njyewe ndi umukire aha ngaha hari ni umukire ubu ni umukire uko mumureba urabona ko nubatse iyi nda imyaka myinshi urabona ko yubatse inda ngo bimugoye imyaka myinshi abantu munyumvire rwose ariko abakire nta kibazo tugira ariko abakire hano nta kibazo na kimwe buri muntu waje hano aha ushatse ushobora gufatira mugenzi wawe utaje ushaka wafatira mugenzi wawe utaje ariko buri muntu uri hano mwemereye indege impano nziza cyane rwose hanyuma nidusoza iyi gahunda mubwira umupagasi wanjye umupagasi kutabisobanura nyine mbese kubera ko ikinyarwanda atari gike yarashatse kuvuga ngo umufasha we ko murimo guseka arambesheye uyu ni umupagasi wanjye abahereza izo ndege ziri mu modoka izo ndege ndazibahereza rwose mumuhamagare ngo mupagasi mumuhamagare nk'umuntu w'umusobanuzi duha indege umuzungu yaduhaye izo ndege ndazibagezaho rwose newe ngiye gusubira i Burayi agiye gusubira i Burayi ariko ikintu cyanzanye ariko ikintu cyamuzanye hano ni ibintu byiza cyane ni ubutumwa bwiza ku itariki 3 hano harashyushye ku itariki 3 ni ukugira ngo muzatore Green Party tugomba gutora Green Party kuko twamenyanye ndi Burayi ari i Burayi fata indege ndaza ayafashe indege araza ubwa mbere ngeze mu Rwanda ni ubwa mbere yarageze inaha mu Rwanda ariko yadukunze ndetse murabyumva niyo mpamvu mugomba guhitamo neza ku itariki 3 z'ukwezi kwa 9 tukitorera Green Party nizere ko mwabyumvise ngo byizere neza kambasengere reka asoze gusengera buri muntu afunge ku maso ye afate no mu mufuka we bafate n'ahari ikofi cyangwa ahantu uzi ko habyimbye hari ikofi kugira ngo batamucomora erega burya bene ngango ntaho batabana baducomora ndasenga mu kiwacu arasenga mu kiwabo itegeka mana yanjye nakwakana uragira ngo ubushishoza aba bantu ntihazagire uyoba yaba azi gusoma yaba atabizi utazi gusoma azareba ariya kagoma mu kimenyetso cya kagoma intsinzi yayibonye yuzuye intsinzi rwose tuzagaruka tuje kubashimira ngo bizamunezeza tubyina intsinzi na Green Party twese twaje kubashimira ngo rwose urakoze mwami amina murakoze cyane agiye gusubira i Burayi umupagasi wanjye azasigara inaha tugomba kuzasigarana inaha ngaha akakomeza kurya amafaranga muhereza ngo nanjye azampangira agafaranga ati murakoze cyane murabaho mwese kandi mugire amahoro y'Imana n'amahitamo ku itariki 3 abakozi b'Imana Green Party abaturage ba Karongi Rubengera
murakoze cyane turanezerewe kuri uyu munsi kuba twaje kwifatanya namwe kwamamaza ishyaka Green Party. Ishyaka Green Party ni ishyaka ryanyu, ni ishyaka ry'abaturage. Impamvu mvuga ngo ni ishyaka ry'abaturage ni uko rihora ritekereza icyatuma umuturage yiteza imbere. Reka tubasabe mutuze, turi kubasaba kugira ngo mutuze. Mubanze mutuze kugira ngo mushobore kuvuga mwumve ibyo mvuga. Kugira ngo ishyaka Green Party ni ishyaka ry'abaturage, mu cyongereza bavuga People's Party. Bishatse kuvuga ngo ni ishyaka ritekerereza umuturage uhereye hasi kugera hejuru. Twita ku buzima bwa buri munsi bw'Abanyarwanda. Ibyo tubasaba ni amajwi yanyu. Hari byinshi tutashobora kuvugira ahangaha ngo tubirangize bijyanye n'imibereho myiza yacu kandi yanyu, ari mu buryo bw'ubuhinzi, aho tuvuga ko dushaka ko mu buhinzi Abanyarwanda, abahinzi bafata iya mbere bagahitamo igihingwa bifuza guhinga, ntihabeho guhitiramo. Ari mu bijyanye n'ubucuruzi, mukabasha guhirwa mu bucuruzi bwanyu, mugatanga imisoro, yego, ariko imisoro itabavunnye ku bacuruzi. Ari mu burezi, aho twemera ko uburezi rufite ireme bushingiye ku mibereho myiza ya mwarimu ndetse n'umunyeshuri no ku masomo atangwa, icyo bita mu cyongereza curriculum, akaba ari uburezi bufata akarere, atari uburezi bwo kwirwanaho gusa, ahubwo bufitiye umumaro igihugu n'umwenegihugu ndetse n'ibihugu ruturanye. Ibyo rero byose ntabwo byagerwaho nta mutekano. Dufite na gahunda nziza ku mutekano w'igihugu, aho twaporopoje gahunda ya satellite cyangwa tekinoloji mu gucunga umutekano n'ibindi tutavugiye bijyanye n'icyatuma mugubwa neza mu buzima bwanyu, ari mu myubakire, ari mu bijyanye n'ubutaka, ku misoro. Ibyo byose ishyaka rirabibitse kugira ngo bizashobore gushyirwa mu bikorwa. Nta handi nuko ku itariki ya 3 z'ukwa 9 muzazinduka kare. Ndavugana n'abari hano ndetse n'abatari hano. Abari hano ndagira ngo mutubere intumwa nziza, mugende mutugerere ku babyeyi banyu, ku bari hirya no hino, mubabwire muti ibanga twarimenye ni ugutora Green Party, maze bya bindi byose tujya twumva twifuza byarangiza bikagerwaho. Green Party gutora rero nta handi, ni ukureba iriya nyoni. Impamvu twabyoroheje ni uko tuzi yuko ushobora kuba ukunze ishyaka ariko utazi gusoma. Ku bazi gusoma muzabona handitse Green Party, ku batazi gusoma hazaba hari ikirango cy'inyoni. Iyi nyoni nimuyibona muzamenye neza yuko ariyo ihagarariye ishyaka. Mu birango byose rizaba bihari nta nyoni izaba ihari uretse iyacu. Nta rindi shyaka rizaba rifite ikirango cy'inyoni uretse twe. Nimuyibona mukayiteraho igikumwe ahabugenewe muzamenye neza yuko mudutoye, kandi muzamenye neza yuko nitugerayo tutazabatenguha. Ikindi, ntabwo tuzajya mu nteko ngo tuvuge ibyo twatekereje gusa, kuko nibi tuvuga nibyo twaganiriye na bamwe bo muri mwe. Turahagarariwe mu turere twose tw'igihugu, abo baduhagarariye ni nabo batubwira ibibazo byanyu bya buri munsi. Tuzajya tugaruka mwongere mudutume natwe tubatumikire
ibi tuvuga nibigerwaho tuzaza mutubwire n'ibindi. Ntabwo twese abateraniye ahangaha dushobora kujya mu nteko. Inteko igizwe n'abantu batarenga 80. Kubera yuko rero mwese mutaza ngo mujyeyo, mufite amahirwe yo kuba mwatubonye. Mwabonye yuko hari n'abana banyu baturuka ahangaha muri Rubengera. Nimuramuka mudutoye tukajyayo, tuzagaruka. Byashoboka ko hari utageze ahangaha ariko we wahageze. Kuba wahageze na amahirwe yawe no kururiya utahageze. Mugende mubatubwirire ngo ikimenyetso cy'inyoni nicyo kigomba gutorwaho. Cyarangiza natwe tukajya mu nteko tukazabazanira ibisubizo ku bibazo mufite. Green Party! Green Party! Murakoze cyane. Turagira ngo mu gihe tugiye kwakira umusangiza w'amagambo tubisabire n'urwaye azatsindagire, n'uwacumbagira azafata akabando. Kuri iriya tariki muzatsindagire, abazima mutsindagize abarwayi, ariko mumenye ngo mwatoye ishyaka Green Party. Sibyo abantu ba Rubengera? Igihango nicyo ngicyo, ntimuzakice. Natwe nimutugerayo ntabwo tuzakica. Murakoze cyane kandi murasobanutse. Amashyi menshi cyane. Babagabo mwakunze ndagira ngo mbagarure, nibyo ngo muha amashyi ndebe ko muhabakunze. Kumunsi intego gutsinda gusubira inyuma no kuribya nk'ijana ubugwari nzahora n'intwari nyamugenda mu bimwe ni njyewe nyambo yoteye umwana w'i Rwanda. Ibarewe ibare ryasobanuye nibucya narisobanura wego waraye rugamba akabantu k'iminsi burya gacibwa kare. Icyo ushaka kurako uragiharanira, nzagera aho bikomeye akaba ari ku kazi umurongo. Mu buzima nta na kimwe wagera utamunitse. Ibarewe ibare si umucezo we, si n'umuceri bahinga. Wego waraye rugamba ndababonye ndabamenya kinimba karakubatima kubera umuco watari mwiza uraduhuza. Ni muze dusabane tubyinibare ibare gasobanuye Green Party! Green Party! Igihe aho ndagira ngo mu gihe abahanzi bacu bakisuganya cyane nyakubahwa perezida w'ishyaka Green Party Dr Frank Habineza yigire hino bamuhe mikoro abasuhuze kandi mwerekane ko mwishimiye mu amashyi. Akaba ari we perezida wa Green Party. Mwumvise aho ko Green Party igeze ibintu byose bihinduka. Mumutega amatwi rero. Green Party oye! Abirubengera oye! Abanyakarongi oye!
turishimiye cyane kuba turi kumwe namwe uyu munsi. Ni ibyishimo byinshi. Turuka inaha mu mwaka ushize i Karongi, twari tuje kubasaba amajwi kugira ngo tuzadutore ku mwanya wa perezida wa repubulika. Abadutoye mwese turabashimiye cyane, mwarakoze cyane abadutoye mwese, mwiba amashyi rwose, mwarakoze cyane. Nubwo bitakunze ariko byagize akamaro, byafashe mu guteza imbere demokarasi y'u Rwanda, kandi ni mu byinshi twavugaga twasabaga bimwe byaremewe bitatangiye kugenda bishyira mu bikorwa mu byo twavugaga mu mwaka ushize, kandi ibyo byaduhaye icyizere yuko na n'ubu tuze kubasaba amajwi tukayabona yo kujya mu nteko ishinga amategeko. Hari byinshi byahinduka, hari byinshi byateza imbere igihugu cyacu, cyane cyane ubuzima bwacu n'imibereho myiza yacu ikaba yakwiyongera. Ni nayo mpamvu rero uyu munsi twaje hano kugira twongere tubasabe amajwi yanyu, tubasabe mu rutume mu nteko ishinga amategeko, tube intumwa zanyu. Mu rutuma ntabwo mwakwicuza, ntimuzicuza, muzishima, kubera ko ibyo tuvuga tubihagararaho kandi tubisubiramo kugeza igihe bimaze gukemuka. Ibyo ngira ngo mwabibonye, turi abantu batabesha, tuvugisha ukuri, nubwo biba bigoye turakuvuga tukaguhagararaho. Dufite gahunda nziza itandukanye n'uko yari imeze. Inteko ishinga amategeko turifuza yuko izaba yegereye abaturage cyane kurushaho uko byari bimeze. Turifuza yuko amategeko kunazajya akorwa abaturage tubagisha inama, ibitekerezo byabo tukabyumva, kugira ngo amategeko nakorwa babe babifitemo uruhare. Bizafasha abaturage gukunda amategeko abakorewe no gukunda igihugu cyabo. Kandi turifuza yuko abadepite banyu bazaba ari abadepite bashobora kubasura nibura byanze rimwe mu kwezi ku munsi w'umuganda. Nibanza bijyaho abadepite babiri bashinzwe akarere, bagomba gusura ku karere buri kwezi nibura ku munsi w'umuganda, baze baganire n'abaturage, bumva ibibazo byanyu, babe bakora ubuvugizi, bibe byakemuka. Murabizi yuko igihe perezida wa repubulika yaje kubasura, usanga abantu benshi cyane baje ku murongo bashaka kumubwira ibibazo byabo. Turifuza yuko umurongo wagabanuka, mwegera abadepite banyu mukababwira ibibazo byanyu, bakabakora ubuvugizi, bikaba byakemuka. Icyo gihe buri kwezi bikaba byakemuka. Kandi indi gahunda nziza dufite ni uko ku rwego rw'akarere tuzashyiraho ibiro by'abadepite, habeho n'umukozi uhoraho wakira ibibazo by'abaturage bijya mu nteko ishinga amategeko, atari kubishobora kwa meya cyangwa kwa gitifu, kuko hari igihe ushobora kuba utishimiye icyemezo cya meya cyangwa cya gitifu, ariko wakibwira intumwa za rubanda aribo badepite bawe, bakaba bakorera ubuvugizi kwa meya bigakemuka. Mu gihe ushatse kwikorera ubuvugizi bitakunda, bakorera ubuvugizi muri minisiteri bigakemuka. Ari umwana wabuze ishuri ukabwira abadepite bawe, bakaba bavuga bareba ikibazo cyabaye kiba cyakemuka. Niyo mpamvu tumva yuko mu nteko ishinga amategeko tuzacaho gahunda nziza yo kwegera abaturage. Iyo tukashaho iyo biro, tugashaho umukozi uhoraho, kandi tukajya dusura abaturage buri kwezi, tutategereje muzagaruka kuza tuje kubasaba amajwi. Oya, iyo gahunda ikahinduka buri kwezi tukaganira n'abaturage badutoye, kuko n'ubundi tuba turi intumwa zanyu. Ibyo bizakunda uko mutoye Green Party, tubifite muri gahunda yacu. Mu byinshi byiza tubafitiye, tuzateza imbere gahunda y'ubuhinzi n'ubworozi. Yego nakora ubucuruzi, ariko tuzi ko n'abandi banyarwanda benshi bakora akazi k'ubuhinzi n'ubworozi. Mu buhinzi n'ubworozi turifuza yuko twihaza mu biryo, duhinga tukihaza mu biryo, ukagira ibyo bihagije ku muryango wawe mbere yuko utekereza kubisagurira isoko. Dufite uburenganzira bwo guhinga icyo twifuza ku butaka bwacu, mu kibanza cyacu, tukagira uburenganzira. Niba wifuza guhinga ikijumba ukakivangamo n'ibishyimbo, ntihazagire umuntu uza kurandurira umwaka. Oya, twifuza ko tugira uburenganzira, aho kugira ngo uzahinge ibijumba byonyine ujye kubigurisha kugura imyumbati.
cyangwa uze kuwinga ibirayi gusa kubigurisha uzagude kugura ibigori tumva ataruko hari ahantu tuzi yuko abantu bahinga ibigori gusa kandi batafite n'uburenganzira bwo kubigurisha bagomba kubishira mu madepo tumva izo gahunda zigomba kuzagira imivugurure kugira tugire uburenganzira bwo guhinga ibyo twifuza kandi tugire n'uburenganzira bwo kubigurisha ku giciro kiri ku isoko iyo gahunda nziza ikindi tugire n'umutekano w'ibiryo twirinda imbuto z'imvaruganda imbuto ziba zivuye za burayi ziza ukabona ikigori urahinga rimwe gusa wasarura ushobora kugisubiza mu butaka murabizi ibyo hari n'imbuto zacu z'ibirayi ndetse n'ibitoki usigaye ugira rimwe gusa kikaba cyapfuye ibyo byose ni ibyangiza ubutaka bikangiza n'imibiri yacu turagomba gushyiraho gahunda nziza iturindira ubutaka tukabona imbuto nziza kandi bitaduhenze kandi ari imbuto ushobora niyo kera ko twashobora guhinga igishyimbo ukagisubiza mu butaka atari za mbuto uhinga rimwe zikabya nka za nkoko zikurira amezi 2 ukayirya rimwe birangira abyumva kandi yagusiga ukawugira ikibazo mu mubiri ni umutekano w'ibiryo tukawugira umutekano w'imbuto zacu tukawugira tureba ibyo byadufasha gutera imbere ku bahinzi noneho tubafite na gahunda ko bashyiraho ikigega gifasha abahinzi n'aborozi twakwita ari fo agricole iyo fo agricole izafasha abahinzi bo ku rwego rwo hasi niyo bafite babuze igishoro bashaka inkunga babona aho bayikura kandi ari aho bagomba kuyikura batishyuye inyungu kuza ikigega cya leta cyo guteza imbere ubuhinzi n'ubworozi umuntu wese ushaka kwihingira inyanya ushaka guhinga umuceri wifuza korora inkoko wifuza korora urukwavu mwafite ka koperative ka association mufite iyo fo yabafasha ariko rero no ku muhinzi mukuru wowe ushaka guhinga byinshi no gucuruza byoze i Kigali cyangwa mu mahanga nayo tuzamushyiraho banki y'ubuhinzi n'ubworozi mu Rwanda nibo bwa mbere banki zabayije ntabwo ari banki y'ubucuruzi ni banki yo guteza imbere ubuhinzi n'ubworozi iyo banki ikazafasha wa muhinzi ushaka kubikora kinyamwuga kugira ngo abone amafaranga atishyuye inyungu kuko ni banki yo guteza ubuhinzi imbere abe yagenda akabona ayo mafaranga ariko ntazambure iyo banki ya leta bagomba kuyigaho neza kugira ngo agiye kuzayambura kuko yambuye yaba ari ikibazo ibyo turabikeneye kugira ngo duteze imbere ubuhinzi n'ubworozi n'abandi bibumbiye mu makoperative atandukanye bafite gahunda nziza yo kubashyiraho banki y'amakoperative mu Rwanda ku buryo leta iyo tubwiye ngo mwihangire imirimo iyo turangije kwiga tuvuga ngo mwihangire imirimo ariko ntibaduha igishoro turifuza ko izo banki tuvuga y'amakoperative y'ubuhinzi n'ubworozi kiriya kigega cy'ubuhinzi umuntu yagiye akabona icyo gishoro akaba yakora tukarwanya ubushomeri mu bantu bize n'abatize hari urubyiruko rufite imbaraga rutagiye ku ishuri rushaka gukora ariko barabuze igishoro rukaba wakwibumbira muri koperative rukabona ayo mafaranga rugakora narwo rukava mu bukene rukiteza imbere niyo gahunda dufite yo kuzamura abanyarwanda tuva mu bukene tujya mu bukire buri muntu wese yaba batubwira viziyo 2020 nirenzeho tukabigeraho dufite akantu mu mufuka dushobora kwitunga n'abana bacu bashobora kwitunga niyo gahunda ya Green Party nziza kandi dufite na gahunda nziza kujyanye n'ibidukikije nziza cyane yuko tubabagezaho umuriro ibyo bita energie renouvelable mu Gifaransa ni ukuvuga ngo ni ingufu zisubira dufata imirasire y'izuba turabizi ko bazanye uyu muriro ariko uyu muriro ntabwo ushobora kugera iriya ruguru mu misozi ntabwo wagerayo kandi dushobora kubona hano muturiye Kivu ku Kivu hari umuyaga mwinshi cyane dushobora gufata ingufu z'umuyaga ni nyinshi cyane hano ku Kibuye ku buryo zabyara n'umuriro ushobora no kugemurira igihugu cy'u Rwanda cyose njyewe ndabizi nzi n'ibyuma aho biri muri za Finland ndabizi naranabisuye muri za Sweden ibihumbi biriyo mu Busuwisi biriyo kandi ntabwo n'ibintu bihenze oya ni ibintu natwe twishakiye n'akarere ka Karongi kabishatse ntabwo kabaye amafaranga kaba kagiye muri umuriro abantu bari mu misozi bose bakaba babona umuriro utabahenze kandi mwese y'izuba nabo ukaba waboneka mu buryo budahenze abantu bakaba bashobora kuba babona amashanyarazi kuko iyo tubonye ibikorwa remezo n'iyo miriro yose usanga agasantere karimo umuriro kaba gashushe amaradiyo avuga salon kwa file zihari n'ibindi bikorwa bihari abantu baba bashushe ibyo turabifite muri gahunda yacu yo kubazanira
bazita solar energy na wind energy mu rurimi rw'icyongereza cyangwa energy renewable ikadufasha mu guteza imbere igihugu cyacu cy'u Rwanda tutibagiwe no kubungabunga ibidukikije byacu amashamba yacu tukayabungabunga imisozi tukayibungabunga tukareba ukuntu dutera ibiti bivangwa n'imyaka mu mabanga y'imisozi yose kugira ngo twirinde isuri twirinde n'ubutaka bwacu bizadufasha kuri pata uyu munsi ntabwo ndi jyenyine ndashaka mbereke n'abandi bakandida twazanye nabo tuzatora ku tariki 3 z'ukwa 9 ariko bababwiye ntabwo ari umuntu tuzatora ku tariki 3 ni ugutora ishaka ariko iyo shaka nimuyitora abantu baririmo nibo bazajya guhagarara mu nteko murabyumva ngira ngo cyane nabyo musaba abaganda begerana imbere barebe abakandida mwese mwegera hano abakandida abantu bamwe mu bakandida dufite komisiyo y'igihugu y'amatora yemeje abakandida 32 b'ishyaka riharanira demokarasi no kurengera ibidukikije mu Rwanda akaba harimo abagore 14 ndetse n'abagabo 18 nkaba ringewe ubaserukiye bwa mbere mudutoye aba bose bagira mu nteko bakabavugira harimo n'abana banyu bavuka hano bayibonye Olivier na Karongi hari n'amasengesho ari hano wabibonye hano iwanyu ukuvuga ngo muritumye mu by'ukuri tuzagaruka mudutumye ntabwo tuzabahemukira nimudutuma tuzabera abagabo kandi twanabikoze byinshi mutadutumye kandi byinshi birakemutse ibyo twagiye tubavugira ariko ubu nimutugirire icyo cyizere muzishima nimudutuma tuzasanga n'indi ya politiki iri mu nteko tuzakorana nayo neza ibitekerezo byacu bicemo gahunda zibe nziza abana ko bababwiye bagire ireme ry'uburezi byiza mwige neza mwarimu tumureba mu mibereho ye umushahara wa mwarimu wiyongera mwarimu afite inzu abamo y'ishuri ku kigo cy'ishuri agomba kuba amazu y'abarimu be kuzajya bakodesha umushahara wabo uzamuke abana nabo tube imibereho yabo abana bige neza bafite iyo funguro ryo ku manywa ya saa 6 ndetse n'isaa 4 funguro ryiza bayige bafite ikintu mu nda ndetse na gahunda yo kwigisha nayo ibe nziza tuzaga gahunda y'igifaransa gikoresha hamwe n'icyongereza ku buryo bungana nibyo gahunda yacu twifuza ko politiki ya bilingarisme igisubira mu Rwanda ikahabwa agaciro nk'uko bimeze mu itegeko nshinga ya Repubulika y'u Rwanda yemera indimi 3 ndetse n'ubwongereza ni rwa 4 yemera Ikinyarwanda Igifaransa Icyongereza n'ubwongereza n'Igiswahili twifuza nibeza indimi 3 za mbere Ikinyarwanda Igifaransa n'Icyongereza cyane Igifaransa n'Icyongereza nizo ndimi international zihabwa agaciro kangana ari wa mwarimu wakize akigishe neza abana babyumve neza na cya Cyongereza tucyumve neza kugira ngo tuzashobore guhahirana neza ushaka gukora muri Kongo ube wakora wajya Burundi ube wakora wajya za Chad ube wakora wajya Uganda na Kenya na ube wakora nta muntu ugutangira niyo cyifuzo cyacu n'Ikinyarwanda tugiteza imbere Ikinyarwanda tugiteza imbere ku buryo abana batajya kuciga neza bava hasi habeho no kuri university bakige babone lisanse ndetse n'impamyabumenyi y'ikirenga tuyishyiraho na doctora mu Kinyarwanda cyacu n'umuco nyarwanda kugira ngo n'ururimi rwacu ruzatera imbere kasaba abakandida bongere bicare murakoze cyane Winipata izo gahunda zose dufite ni nziza kandi byose birashoboka na za mituweli dufite muri gahunda umwaka ushize twavuga ko mituweli igomba kwita wivuza umuntu amaze kwishyura barabyemeye ubu turifuza yuko umwana uvuse umubebe nk'uyu
ntabwo uzi amezi afite. Twifuza ko umwana agomba kwivuza kwishyura mituweli amaze kuzuza umwaka. Nta mwana kwishyura mituweli ngo amaze kurenza amezi 3-4. Oya, yivurize kuri mituweli ya mama we umwaka urangire. Nicyo gahunda yacu. Ikindi, abantu muri famiye, niba ufite abantu 5 muri famiye, niba ubonye amafaranga y'abantu 1-2 bishyuye, bivuze no gutegereza ngo uzabanza kwishyura abantu bose 5-7 bose icyarimwe amafaranga yabo. Buri muntu wese ko yishyuye ashobora ayivuze mwishyuye atagutegereza umuryango wose. Ni gahunda nziza kandi na mituweli ihabwa agaciro. Niba n'umuntu ufite mituweli nawe azajya abona iyo miti myiza, afazwe neza nk'abandi bafite ubundi bwishingizi bundi butandukanye, kandi tuzi ko iyo bizakunda bizashoboka. Si byose? Karongi oye! Sasa itariki 3 z'ukwa 9 niramwifuza ibyo byiza tubagezaho n'ibindi byinshi tutashobora kuvuga hano byose mutubirangize. Nukuzibuka ku itariki 3 z'ukwa 9 mukabona hari inyoni ya Kagoma cyangwa ikizu, nimuhabona aho hantu mukazashyira ikingumwe cyanyu. Nimukihashira ubushomeri mu rubyiruko buzagabanuka, buzashira. Kuko urubyiruko tubafite gahunda nziza yuko imishinga yanyu tazajya yishyura umusoro niba mu gihe cy'imyaka 2-3 mwatangiye proje yanyu. Tuyifuza yuko umuntu ufite umushinga akiri mu myaka bavuga ngo y'urubyiruko niba ari kugera ku 35 ubanze ukore, mubona akantu mu mufuka, musore noneho mufite ikintu mutari buhombe. Si byose? Ubona ka miliyoni kamwe ugazita usora mu mezi 5 ukaba wahombye. Tufite abantu babaye impunzi z'imisoro. Niba mutabizi ndabibabwira, ariko murabizi ko muri abacuruzi hano hari abantu nabonanye nabo muri Zambia bahunze imisoro. Nta kindi bahunze mu Rwanda, ni imisoro gusa. Abandi bagiye Uganda, ejo bundi Burundi nabo baragendaga bahunze imisoro. Turifuza ko iyo misoro, aho gahunda y'imisoro umuntu yishyura umusoro ku buryo bujyanye n'ubushobozi bwiwe, kandi imisoro yabaye myinshi. Nibura ibintu ko umusoro umwe usobanutse, umusoro umwe kugira ngo ye kuba imisoro myinshi cyane usanga wishyurira umusoro wa parking, umusoro w'iki, umusoro w'igiti, umusoro w'imbaho. Igiti kiragowe cyane, urakishyurira umusoro, amakara akishyura umusoro, urubaho rukishyura umusoro, ikintu cyose ugasanga umuntu uri muri ako kazi amafaranga yashyiriye mu misoro. Twifuza ko imisoro waba umusoro umwe usobanutse, kandi ibyo tuvuga tuzi ko ari ahandi biri mu bindi bihugu. Ukaba abantu bakora mugakishyura umusoro yishimye, kuko nta bana kwishyura umusoro. Twese turakunda kwishyura umusoro, tuzi akamaro kawo, ariko iyo ubaye mwinshi cyane birapfa. Abasavuga ngo trop d'impôts tuer des impôts. Ubwinshi bw'imisoro bwica umusoro. Iyo bibaye byinshi umuntu arabiranirwa akashaka no kubihunga. Ariko iyo ubaye umusoro uri bitageze ntabwo umusoro usobanutse, buri wese yishimira kuwutanga. Ntabwo tubanga gutanga umusoro. Twababwiye ko tuzakuraho umusoro w'ubutaka, ntabwo ari ukubera ko tudashaka kwishyura imisoro, ariko impamvu ushaka gukuraho umusoro w'ubutaka ni uko twebwe twemera yuko ubutaka, isambu yawe, isambu yanjye ni gakondo. Ni gakondo. Iyo sambu yawe, sambu yanjye twayihawe n'Imana mbere yuko leta ibaho. Imana gihana yaduha u Rwanda, yaduhaye ubutaka bwacu, ndetse bwari na bunini ugiriye muri Nyabungo za Kongo nayo hose. Abazungu bagenda babudukura, dusigara ngo twasigaranye, nta kibazo twabufite. Turavuga ati hano gakondo yacu ibi yacu. Twifuza ko leta zavuga itegeko ry'ubutaka, tubone ibyangombwa bya burundu by'ubutaka, atari kuvuga ngo turakodesha ubutaka kuri leta. Niba mutabizi muzarebe ku cyangwa cy'ubutaka mufite, handitseho ko mukodesha imyaka 49 cyangwa se twebwe Kigali dukoresha 25. Turifuza yuko ubwo butaka bwacu babu bwacu bwa burundu. Noneho niba ari ubwacu bwa burundu n'uwo musoro uveho. Imisoro tuzishyura indi, ntabwo twabuze aho twishyura imisoro. Imisoro y'umuntu turayishyura aho uveho, ntabwo komini cyangwa akarere kazabura aho gakura umusoro. Noneho leta ifite ubutaka bwinshi, ifite iya misozi, ndetse na hasi ubutaka bwacu ngo baye amabuye y'agaciro nayo ni ayayo, iyo Kivu ni iyayo, n'ibishanga ni ibyayo, rwose agasambu kaba kacu natwe. Nicyo twifuza, kandi turizera yuko turiya mu nteko ishinga amategeko leta y'u Rwanda n'abandi tuzasangayo, tuzakorana nabo bikunde, bizakunda byose bituciye mu mucyo w'ibiganiro.
na consensus bizakunda kuko hari n'ibindi byinshi byari bigoranye byagiye bikunda Green Party oye ukazwa n'igihango tariki 3 rwose mudatunduza amajwi yanyu ntabwo muzicuza muzishima kandi tuzagaruka tuje kubashimira mugire amahoro mukoze cyane mu muhamashi mwamukunze rwose ati ngiye kubavuganira ngiye kubahagararira murakoze cyane abanyakarongi turabishimiye cyane ko baje ari benshi kumva imigabo n'imigambi yacu tubabijeje ibintu byinshi bitandukanye ariko birimo guteza imbere transport ku kiyaga cya Kivu tubizeza yuko nibadutora tuzabakorera ubuvugizi kugira ngo babone nibura amato arenze 2-3 ashobora kubafasha guhaherana n'utundi turere cyane cyane kujya Cyangugu twabije no kureba iriya soko yahoze ari soko mpuzamahanga aho baheranaga na Kongo naryo kutuzariteze imbere kugira ngo rigarukeho bashobore kuba baharana neza na Kongo babacuruzi bazaga bakomeze bagaruke ariko mu buryo bwiza biteye imbere ndetse na hano Kibirizi naho twavuze ko tuzareba ukuntu twabavuganira bakabona isoko rya kijyambere hano muri Kibirizi mu bindi twabijeje nuko twavuga nko muri gahunda yo kurengera ibidukikije cyane cyane n'umuriro kubona umuriro tuzateza imbere cyo bita energy renewable tureba ukuntu twateza imbere umuriro wo gufata ku mirasire y'izuba ndetse n'umuriro uva ku muyaga cyo bita wind energy cyangwa se solar energy kuko hano ku Kivu hari umuyaga mwinshi cyane kandi umuyaga mwinshi cyane ushobora kuvamo umuriro ushobora no kugemurira u Rwanda rwose kandi twabijeje uko tubizi ngewe cyane ku giti cyanjye nzi nawe izo nganda zikora ibyuma cyane cyane bijyanye n'umuriro uva mu ngufu zituruka ku muyaga kandi ntabwo ari ibintu bihenze cyane n'ubyo n'akarere kashobora kuba kabona ayo mafaranga kabikora ariko na leta y'u Rwanda yabikora twongeye kubizeza ko nk'abahinzi n'aborozi tuzabashaho ikigega cy'ubuhinzi twakwita for agricole zizafasha abahinzi bari ku rwego rwo hasi kugira ngo babe babona ahantu bakura amafaranga yo kubafasha mu mishinga y'ubuhinzi n'ubworozi ariko cyane n'abahinzi bari ku rwego rwo hejuru bashobora kuba bifuza gukora ubuhinzi bwo kuba bagurisha ibintu za Kigali n'ahandi kugemura ahandi nabo twabijeje n'ubundi ko ari banke y'ubuhinzi n'ubworozi twita Rwanda Agricultural Development Bank tufuza nayo ko azajyaho itegeko rishiraho iseze imbere abahinzi n'aborozi bo ku rwego rwo hejuru n'abantu bibumbiye mu makoperative nabo twafite gahunda nziza yo kubashaho Cooperative Bank of Rwanda banke y'amakoperative mu Rwanda izabigizwe n'abanyamuryango b'amakoperative ariko na leta yishiremo amafaranga y'igishoro menshi ku buryo yateza imbere amakoperative. Iyo ni gahunda yacu dufite yo kurwanya ubukene kugira ngo kuzamura imibereho myiza y'abanyarwanda abantu bave mu bukene bashobore kuzamuka kuko nta kuntu kijyanye nuko mugiye gushyiraho intumwa za rubanda ibiro bihora ku turere twose yego ntabwo byagongana n'inama njyanama n'ubundi isanzwe ari ivuganira abaturage. Inama njyanama ntabwo ijya itanga raporo mu badepite itanga raporo kwa meya n'ahandi ni ukuvuga ngo turifuza umukozi uhoraho ugomba gufata raporo y'ibibazo by'abaturage kuko abaturage ni intumwa za rubanda akamenya ngo abaturage bafite ibibazo nibi akababwira none abaturage abadepite bakaza nibura rimwe mu kwezi wa munsi w'umuganda akaba abadepite babiri bagomba kumanuka mu karere bakavugana n'abaturage bazi n'ibibazo bihari bakabikemura byabona no gukemura bakabakora ubuvugizi ibibazo bikaba byakemuka ntaho bibangamiye kuko ni inzego ebyiri zitandukanye. Umunara
Rwanda